Mana, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza cyane. Imbabazi zawe ntizibiye ibihe bidashira. Iyo watugiriye imbabazi kandi uratwiyegereza, utugira abana bawe. None ubu natwe turabaragwa b'ijuru. Hey, none natwe turabaragwa b'ijuru. Ubwo buntu twagiriwe n'ahandi twabubona, keretse ku Mana Data, muremyi w'isi n'ijuru, cyangwa se muremyi w'ijuru n'isi, niwe wenyine, wenyine, wenyine ufite uwo mwihariko. Nibyo, niwe wenyine, wenyine, wenyine ufite uwo mwihariko. Haleluya! Mwami w'abami, ukwiye gushimwa. Mwami w'abami, ukwiye guhimbazwa. Yewe Kristo mwiza, turongeye turagushimye, turongeye turaguhimbaje, twongeye gushyira hejuru izina ryawe, Mwami w'abami. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu Kristo, we wakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, ukwiye gushimwa. Oh, imbabazi zawe zihoraho, Mwami. Ndakubashye Mwami, ndaguhimbaje Mwami. Hey, ntawasa nawe, ntawasa nawe, ntawagereranwa nawe, Mwami w'abami. Urakomeye, uratangaje, urahebuje. Wowe nyir'ubutware bwose n'ubushobozi bwose no gukomera kose, amavi yose napfukame, indimi zose nizature kuri Umwami. Reka abantu waremye, Mwami, bahimbaza izina ryawe ryera, kuko uri Imana nziza. Haleluya, haleluya! Ntawasa nawe Yesu, ntawagereranwa nawe, Mwami w'abami. Ndagushimiye nanone, ndaguhimbaje nanone. Ni ukuri ineza yawe ni ibihe bihoraho, Yesu Kristo. Turaguhimbaza, turaguhimbaza, turaguhimbaza kubw'imbabazi watugiriye, ukatwoza ibyaha byacu amaraso wavuye. Uri mwiza, ntawasa nawe. Urihariye, urakomeye, uratangaje, urera, urakiranuka, ufite cyangwa se wuzuye ibambe n'urukundo, kandi iyo niyo kamere yawe, Mwami, iyo niyo ADN yawe. Haleluya, haleluya! Hahirwa ishyanga rigufite nk'Imana, nk'umutabazi waryo. Haleluya! Niko Baramu yavuze, aravuga ngo ubwoko icyampa nkapfa nkabwo, ngo bufite Imana igandagaje muri bwo, imeze nk'intare y'ingore ibunze. Mana ishimwe, ibunze muri bwo. Haleluya! Yego. Ngo ndashaka kubavuma nkabahesha umugisha. Yari yategetswe kuvuma, yari yasabwe kuvuma, ariko abahesha umugisha. Aravuga ngo: "Reka simbibasha, simbishobora, ndajya kubavuma nkabahesha umugisha." Ntawabasha kuvuma uw'Imana itavumye, ntawabasha gukinga wakinguye Mana, ntawabasha gukingura wakinze Mana, kuko uri Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Uravuga bikaba, urategeka bigakomera, ijwi ryawe rirambura inkuba, Mana yewe Kirisito mwiza. Oh haleluya! Ububasha bwawe n'ubushobozi bwawe nibyo mvuga, nibyo mvuga. Amaboko yawe akomeye kura abantu mu nzu z'imbohe, amaboko yawe akomeye akura abantu mu buretwa, amaboko yawe akomeye akura abantu mu mwami w'ubukene, amaboko yawe akomeye akura abantu, Mwami, mu bwihebe no mu bwigunge, amaboko yawe akomeye, Mana. Haleluya! Niko ijambo rimbwiye ngo Abisirayeli wabakuje amaboko akomeye muri Egiputa, ubagobotora ingoyi y'uburetwa bari bamazemo igihe kirekire. Imana ishimwe! Uko ni kujya uteturura abana bawe, uko ni kujya uteturura ubwoko bwawe, uko niko, Mwami, ujya umenagura imbaraga z'umwijima, ibihanda byo mu isi y'umwijima ukabihangamura, kuko uri Imana nyir'ububasha, kuko uri Imana nyir'ubushobozi, kuko uri Imana nyir'ubutware. Mana ishimwe! Haleluya! Uwiteka, turaguhimbaza. Uwiteka, turashyira hejuru izina ryawe ryera. Uri Imana nziza, uri Imana ihambaye, uri Imana ikomeye, nawe asa nawe, nawe wagiranwa nawe. Urera Papa, urakiranuka, wuzuye ibambe n'urukundo rwinshi. Ibyo turabiguhimbariza, Mwami w'abami, kuko izo mbabazi uzitugirira, ubwo buntu butugirira. Uwiteka, ushimwe kandi uhimbazwe mu izina rya Yesu, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Haleluya, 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 haleluya! Wera wa Isirayeli, Mana ikomeye, wo haleluya, ushimwe, uhimbazwe. Haleluya! Jehova Jireh, Jehova Shammah, Jehova El Shaddai, Jehova Sabaoth, Jehova Elohim, Imana ikomeye, we bendera ryacu, kaba agakiza kacu ku ntambara, mu rugamba ntabwo ujya utsindwa. Uratabara, ugatabarukana intsinzi wowe. Oh haleluya, haleluya, haleluya! Hahirwa bakwisunga, hahirwa bakwiringiye, niko umwanditsi abivuze. Wahiriwe ishyanga ugushikamije umutima, uzamurinda amahoro masa. Oh haleluya! Kuko akwiringiye, Mana. Elestayabone shakata. Mana ishimwe! Unto my God be the glory. Wera, wera, Adonai. Unto the Lord Adonai. Great things He Nawe asa nawe, Yesu. He has done. Greater things He has done. Ntawasa nawe Yesu, ntawasa nawe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ntawasa nawe, no. Mwami wanjye, Mana yanjye. Oh, turagushima, turagushima. Ntawavuga imirimo yawe ngo ayirondore, ayimareyo, ayirangize. Ni myiza, ni myinshi. Mana ishimwe. Yesu we, Yesu we, Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Mwami wanjye, Mana yanjye. For you have fought for me, defeated death for me. Uri intwari ku rugamba. You carry Yewe Mwami, niwe bendera ryo kunesha kwacu. You never Haleluya. Mwami Yesu, umwana w'intama w'Imana, nongeye kuzamura, Mwami, ibyifuzo by'abana bawe. Aba bari ku gisasiro cy'uburwayi, aba, Mwami, bamaze igihe kirekire barwaye, barwariye mu rugo, kwa muganga barabasezereye kwa yuko babuze igisubizo. Ndagushima yuko uri muganga wabo, kandi ikiganza cyawe kijojoba ineza nicyo mpamagaye ngo kibakozeho, wakize uburwayi bwose, bamenye ko ari we Mana. Mwami wanjye, Mana yanjye, aba bo barwariye kwa muganga, bamaze igihe kirekire mu bitaro, Uwiteka, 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 babaye iciro ry'imigani, Mwami, igihe bamaze kuri uyu musozi nacyo kibaye kirekire, nawe ubibuke, ubagirire neza, batabare, bakize, babohore ingoyi y'uburwayi bamaze igihe kirekire, mu izina rya Yesu. Kanseri ntigukanga, hepatite ntabwo yakunesha Yesu, hoya sida urayikiza. Lasiteyamonere shakatayamo leshaya kitayankoneremo shakataya. Diyabete, Mwami, ntabwo yaguhagarara imbere. Yewe Kirisito, yewe Kirisito, yewe Kirisito, uburwayi bw'impyiko ntabwo bwakunesha. Yeee, oya, oya, ufite uko ubigenza bikemera, Mwami. Imbaraga zawe nizo mpamagaye, ikiganza cyawe kibakozeho, bakize, ubabohore, Papa, mu izina rya Yesu Kirisito. Ntabwo, Mwami, kanseri yahangara imbaraga zawe, oya, ntabwo byashoboka. Ufite ububasha, ufite ububasha. Hari ijambo rimwe wavuga ugategeka, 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 ukimura uwo musozi, ukimura ubwo butware, ugakuraho izo mbaraga, ukabarengera, ukabatabara, mu izina rya Yesu. Mpamagaye imbaraga zawe, wibuke abantu bawe, Ma barasenze, barahamagaye imbaraga zawe, bahamagaye gukomera kwawe, kandi warabumvise. Igihe cyo gukora reka kibe iki ngiki, Imana, mu izina rya Yesu. Bakureho icyo gisuzuguriro, bakureho ubwo burwayi, bakureho, Umwami, ubwo buribwe n'ubwo bubabare, mubiri urabababaza cyane, mu izina rya Yesu Kirisito. Uwiteka ubibuke, Uwiteka ubagirire neza, Uwiteka ubatabare, Uwiteka ubarengere, Uwiteka ubabere Imana, Uwiteka ubabere umutabazi, Uwiteka ubabere imbaraga. Wite kubabera ibyiringiro kandi ubakomereze amaboko mu izina ryawe rikomeye cyane. Haleluya. Mwami wanjye, bari ku kiriri, abo wabagiriye neza barabyaye, ariko Mwami, uburyo babyayemo babakore surgery, Mwami wanjye, hajemo ama infection, barababara Mwami, ndetse bafite n'ama rendez-vous yo gusubira bakongera bakababaga. Uri muganga, kora kuri izo nda, kora kuri ubwo buribwe, kora kuri ubwo burwayi, Uwiteka ubakize mu izina rya Yesu Kirisito. Ni nako dusengera afite ama rendez-vous yo kuzajya kwa muganga kubyara, Mwami, abari kubise nonaha, baha urubyaro, bahe kubyara neza, bahe gusezererwa amahoro kwa muganga. Mwami, dusabye kugira neza kwawe, buno bwawe nibugaruke ku bantu bawe Mana. Nubwo ubugome bugwiriye, nubwo ibyaha bibaye byinshi, ariko reka bakwambaza, reka bagusenga, abo Mwami batwikirize ineza yawe, batwikirize Mwami murava wawe. Satani n'abadayimoni nibabasabe, nibababone, nibabagendeho mu izina rya Yesu, ahubwo barindwe n'imbaraga zawe, babe bashinganywe kubw'amaraso ya Yesu Kirisito. Urakoze Mwami, ndagushimiye, ndagushimiye. Ubasha kurengera abantu bafite amadeni, amadeni akomeye cyane bananiwe kwishyura. Mwami, ubategereje cyamunara yaratangajwe, igihe izabera Mwami cyarasinywe, ariko wowe icyo ngukundira ni ukujya witamurura na nyuma ya zeru urakora. Mwami wanjye, mweretse uyu mupapa, mweretse uyu mumama, mweretse Mwami uyu mwana w'umusore wari utangiye gutera imbere, ariko iyo Satani atangiye kwivanga mu bye, Mwami, iriba yari ryarafukuye ara, Mwami wanjye, barimennyemo ibitaka, barisibye. Ndakwinginze yewe Kirisito, umuremere Sitina, umuremere Rehoboti, umuremere Rehoboti mu izina rya Yesu. Wongere umwagure, wongere umugirire neza, wongere umutabare, wongere umubere Imana, wongere umugirire neza. Izuba ryo gukiranuka kwawe rimurasire, imbaraga zawe ziboneke kandi wigaragaze Mwami, mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya. Mwami wanjye, Mana yanjye, bafite ibibazo by'uburyo butari bumwe Mwami, aba imiryango itumvikana, imiryango ishyamiranye. Yesu Kirisito, turukana umwuka wo gushyamirana Mwami mu bavandimwe, turukana umwuka wo gushyamirana hagati y'umugabo n'umugore, turabyanze. Yewe Kirisito, reba uru rubyaro, reba Mwami iyi mibereho imeze ityo ihagaze ku manegeka, turayanze mu izina rya Yesu. Abantu bawe ntibakire gutabarwa, abantu bawe ntibakire ubutsinzi, abantu bawe ntibakire kugirirwa neza n'imbabazi nawe Mwami. Haleluya. Tuhamagaye imbaraga zawe zikora ibikomeye, imbaraga zawe zikora ibitangaza, imbaraga zawe wibuka abantu bawe Mana, urengera ubwoko bwawe Data, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Uwiteka, Uwiteka, erega uri mwiza, ubereye mwiza bagutegereza bose Mwami. Nicyo gituma natwe tutazashiraho iteka. Imana ishimwe cyane kubera yuko Uwiteka uhora utubera amaso, uhora uturengera, uhora utubera utubera umurengezi kandi umurengezi w'ibihe byose. Mana ishimwe. Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, ibuka, ibuka abantu bawe. Reka urukire gukiza, urukire gutabara, urukire kurengera abantu bawe Mana, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Sengera abacuruzi Mwami bahuye n'ibihombo, Mwami wanjye, bafashe ifeza zabo barazigenza ngo barebe yuko Mwami ebyiri zavamo eshatu, eshatu zavamo enye. Nuko uko Mwami bakora bakomeza guhomba, bakomeza gusubira inyuma, baribaza ibyababayeho, baribaza uko byagenze, baribaza aho bazakura amafaranga bazishyura banki Mwami bari baragujije. Ariko ndagushima yuko byose ubizi, nta kintu na kimwe kigutungura. Mana ushimwe, barengere nabo, bagirire neza. Tanga uburyo, tanga ubushobozi, Mwami wanjye. Bateturure, uhindura amateka mu izina rya Yesu. Abari mu nzu z'imbohe turabasengeye, Mana, bibuke. Harimo abarengana, harimo n'abazira ibyaha bakoze, ariko Uwiteka Nyiringabo, ndagushimira yuko utarobanura ku butoni. Petero yaravuze ngo umuntu wese mu mahanga yose, umuntu ukumvira, umuntu ukwizera, umuntu ukiranuka, uramwemera, Mwami, uramwemera, Mwami, uramwemera, Mwami, uramwemera. Ndakwinginze, Mwami wanjye, ubatabare, barengere, bagirire neza, barengere, Mwami. Oh haleluya! Ujye ukura abantu mu nzu z'imbohe, ukabatabara, ukabarengera, Mwami. Oh haleluya! Nabo ubagirire neza. Ayo madosiye, Mwami, yeee, ugira icyo uyakoraho. Kandi ni ukuri, Mwami, umugisha Perezida wa Repubulika kubw'imbabazi ajya agenera abantu, kubw'imbabazi ajya agenera, Mwami, abagororwa, kugira ngo, Mwami, basubire mu buzima busanzwe. Nawe umwibuke, nawe umugirire neza, kandi ujye umuha ubwenge, kandi ujye umuha, Mwami, imbaraga n'ubushobozi. Kandi, Mwami, dusengeye kabineti yose kugira ngo imyanzuro bicara bafata, iyo batekereza Abanyarwanda, iyo batekerereza abo bayoboye, Mwami, ngo nabo ujye ubaha umugisha kandi ujye ubahumekera umwuka wawe. Ubwo ni nako dusenga ubuyobozi bwose, guverinoma, kugira ngo, Mwami, igihugu cyacu kirindwe nawe, kirindwe nawe. Urinde igihugu cyacu, uturengere, Mwami. Turakwingize, turakwingize, Mwami. Ibyaha byo ku rwego rw'igihugu bikorwa mu buryo butari bumwe, Uwiteka, reka bye kuzana umuvumo ku gihugu cyacu, ahubwo igihugu cy'u Rwanda tugitwikirije amaboko, amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu natwikira ubutaka bw'u Rwanda, amaraso ya Yesu natwikirira ikirere cy'u Rwanda, amaraso ya Yesu natwikira ibikorwa remezo by'igihugu cy'u Rwanda, amaraso ya Yesu Kristo natwikira Abanyarwanda. Imitima y'Abanyarwanda tuyizanye mu ngobyi y'amasengesho, turayikweguriye Yesu, turayikugomorere Yesu. Ubayo utuyobore, utuyobore, utuyoboze ineza yawe, tuyoboze ukuboko kwawe ukomeye, utugirire neza, Uwiteka, utubere umurengezi kandi utubere umutabazi. Ujye ubana natwe, ujye udushigikira, ujye udukomeza, ujye uturengera mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. East Africa mu biganza byawe, Afurika Yunze Ubumwe mu biganza byawe, Mwami. Dusengeye umugabane wa Afurika, Mwami, dusengeye Abanyafurika, Mwami. Turasenze, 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 Mwami wanjye. Duhe gushyira hamwe, duhe guhuza, turi bene mugabo umwe. Ukure intambara z'udaca mu mugabane wacu, ukure intambara z'urudaca, Mwami, mu bihugu byacu. Uwiteka, uduhe kuba amahoro, kandi, Mwami wanjye, utube bugufi, utange agakiza mu Banyafurika kandi utange ubushobozi mu Banyafurika. Mwami, ukomeze kutuzahura, ukomeze kuduteturura, ukomeze kutwibuka, ukomeze kutugerera neza. Urakoze, urakarama, urakoze, urakarama. Dusengeye imigabane yose iri kuri iyi si, dusengeye Amerika, dusengeye Oceania, dusengeye Uburayi, dusengeye Australia, Mwami, dusengeye, Mwami, ibirwa bya kure, Mwami, imisozi iri mu misozi ya kure, mu bibaya no mu nyanja. Yewe Kirisito mwiza, ukomeze urengera isi, ukomeze urengera isi, isi yacu ya none ukomeze kuyirengera. Uturekuye, Mwami, twarindimuka rwose. Tugushimiye yuko isi iri mu biganza byawe, kandi nubwo aho dutuye ariho isinagogi ya Satani iri, tugushimiye yuko ujya ubana natwe kandi ukadukomereza amaboko. Icyo n'amashimwe ni ibyawe. Turagushimiye kumva gusenga, tugushimiye kuri kumwe natwe, tugushimiye kuri kumwe natwe. Haleluya, haleluya, Yesu. Thank you. All I have to say is thank. Bonjour.